Ariko se wacyana we, nta soni ugira, nta bwoba? Iyo wifata ukinjira mu cyumba udakomanze, nta bwoba uba ufite? Ubwo se usanzwe ndi kwisiga cyangwa nambaye ubusa? Reka, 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 ibyo ntabwo byashoboka. Ese kuki wumva ko bitashoboka? Erega njye kwinjira nabanje kureba, mbanza kumakinga sure niba utambaye ubusa nkinjira, hanyuma nasanga wambaye ubusa ngasubira inyuma. She what? Ah, ayiwe, ndapfuye we, ndapfuye. Abana mwe rero, dore ngiye gupfa none, ndagira ngo nsige mbaraze rwose mbere y'uko ngenda. Kamariza rero, wowe dore nkuraze kuva kuri gare y'i Remera, ukaza ukamanuka ukajya ku Gisimenti, ugakomeza kuri sitade, ugakata iriya yose kugera no kuri contrôle hose. Ndagusigiye uzahiteho neza. Hanyuma rero sha nawe Joriji, nizere ko ubwo bugoryi buzagushiramo, kuko ubu ngubu rwose urabona ko ari wowe ugiye gusigara ukora ibyo nakoraga, uzaba akagabusha. Rero sha wowe uzasigarana kuva hariya Kacyiru aho RBA ikorera, utambike, utambike, ugende uce kuri perezidanse, ukomeze umanuke, ugende ugere kuri Convention. Hanyuma rero nawe wa mugore we, aba bantu uzabiteho, urebe ko ibyo mbasigiye babikora neza rwose. Dore njyewe ndimo ndava mu mubiri. Ah. Madamu, umugabo wawe ko ari umukire, ufite imitungo myinshi cyane pe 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 pe. Uri umunyamahirwe cyane. Akira byahise ko aho ngaho aho yagendaga akora amasuku hose, agenda akora amasuku, ko yari umucleaner, ko arimo kubabwira ko aribo bazasigara bahakora.